Hi guys, ndabasuhuje cyane abantu bakurikiye Doxe Films. Kuri uyu munsi rero cyangwa se muri aka kanya, murabona abantu turi kumwe. Njyewe ubasuhuje ni Gihozo Teta. Abo turi kumwe nabo muri kubabona: Mama Ivan, Alba, Bruno, Ozil, ni abakinnyi musanzwe mumenyereye mu mafilime agiye atandukanye. So iyi channel nk'uko bisanzwe rero dufite byinshi tugiye kujya tubagezaho bigiye bitandukanye, ariko tugiye gutangira nganira na bano bantu bicaye hano. Ku bantu bababonye bwa mbere, banabibwira by'umwihariko, bababwira amazina yabo, dukomeza tuganira namwe mutubona. Turahera kuri runo ruhande rwanjye rw'iburyo, bambwira, murabwira abantu bari kutureba amazina yawe. Ya, murakoze cyane. Amazina yanjye bwite banyita n'umukobwa Zamuda, nako ntabwo ariko banyita. Niko witwa? Niko nitwa. Ego. Amazina akunzwe cyane ni Mama Ivan mu ibara ry'urukundo, ni Mama Tesi mu mvano. Maze iminsi menshi menshi mu shyano, Mama Bruno n'andi menshi. Nifuje kugaruka kongera kubana namwe muri iyi filime. Wow. Abantu rero ndatekereza ko bari buze kukwakira n'ikaze ryinshi cyane n'urukundo rwinshi. Uruhande rwanjye narwo, umuntu uhari nawe yatangira bibwira. Wagira ngo mwapfushije muri morale. Hano ibintu bigiye kuryoha. Sibyo? Muri mwe. Twananiwe, twananiwe. Dufite filime ya danger hano tugiye kuba irenze ahubwo. Babwiye, bwira abantu inde wapfuye n'inde. Yapfuye. Ntapfuye, ntabwo turi mu byishimo. Hello guys, ndabashuhuje abari mu Rwanda, abari hanze yarwo n'abari mu bihugu bidukikije. Nitwa Yvonne Uwamurera. Uwamurera. Yeah. Uzamurere. Ariko ndakuze, ntabwo njye ni abandi. Uzamurere neza. Ahubwo Abantu bari kutureba se nta muntu wakurera ubona ukiri mutoya? Ndakuze, ndakuze. Rero nkaba narakunze kugaragara muri filime nitwa Alba, wenda ku bayikurikiranye yitwa Till I Die series. Nkaba nifuje kugaruka muri iyi ngiyi. Utwika. Utwika ino filime harya ngo witwa nde? Nitwa Alba, nagarukanye izina ryanjye. Guys, abantu mukunda ino channel rwose mutubabarire, ino filime ntimuzayicike, uyu mukobwa w'ikizungerezi ntabacike. Okay, twakomeje noneho ku muhungu wacu. Umuhungu wanyu. W'abanyarwanda Hello, n'abantu guys. Ndabizi ko benshi, harimo benshi banzi. Ubundi twari dusanzwe dukorera kuri ino channel, dukoraho filime bita Ibara ry'Urukundo biriho ubu, Imvano n'izindi zitandukanye na Nyirankotsa. Right now tugarukanye iyo bita Amahitamo. Ndakeka bazayishimira. Turahari nka Mayivani, Ozil, Bruno, Teta, Alba n'abandi benshi. Muzababona muri ino filime kandi muzayishimira. Ni filime irimo inyigisho. Wabaye iki? Iki kibazo ufite? Meze neza ariko. Njye umuntu utameze neza? Wapi, nuko numvaga afite isereri ndi gukubura nyine, ariko meze neza. Isereri mu biryo, isereri mu buriri, isereri mu bikoma, isereri mu bikombe, yego. Byiza yo. Irimo ibintu byinshi cyane kandi turabakunda cyane. Wow. Hariya mvuge kandi nsuhuza abafana bacu. Filime ni Amahitamo. Muranzi mu dufilime twinshi mujya mutureba. Sibyo? So tugiye gutwika ahantu ewana hashya, nta rungu muzagira mu duhanga amaso yanyu gusa. Ibindi turi kumwe. So guys, rero gahunda nta gucikwa. Icyo twabasaba ni ugukora iki? Subscribe. Subscribe. No kudutegereza, tugiye kuhashira. Tugiye kubaha banga na banga na banga. Barabizi ariko. Ubundi Mama muzambaye. Mama Ivan iyo nahageze barabizi ko haba hagiye kuguma. Guys, ahasigaye mureke tugende dukora twa tuntu. Mudukorere na share Ashema. n'iki. Share, like, byose, comment. Bye.